ngo we mutimurira ngwino kwa Yesu amakuba yawe yamubwire tuvuga cyane ngo amen. Haleluya haleluya. Hari intambara dushobora kurwana ariko nyirubwite uri hejuru wakabaza ahantu ari buhere. Dushimire Kristo uza hari buhere muri akano kanya. Haleluya. Singiye kubyo yakoze. Hari icyizere kibindi zakora. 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 Muri uyu mwaka hari icyizere kibindi zakora. Hari icyizere Imana izakora nubwo bimeze bityo. Hari icyizere cy'imirimo dushingiye ku byo yakoze. Hari icyizere cy'ibindi. Amina. Hari icyizere cy'ibindi Imana izakora. Duhereza Yesu wacu icyubahiro. Haleluya. Imana itagikangwa na biracitse mu wanjye ahubwo iravuga ngo nzagendana nawe ahataringaniye. Hari icyubahiro yo kabyara. Yes tivopere. Iyi Mana yacu yivuze ibyivuze irabikora. Yarakibirinduye akicara hejuru. Yesu wacu ni muzima ndetse ni muhumuro. Yarakibirinduye akicara hejuru. Yesu wacu ni muzima ndetse ni muhumuro. Yarakibirinduye nazara ridaca n'imvura idakora iki idahita. Imana ishimwe. Nestanse kopenesta ku muntu ufite Yesu najoro ridakora iki ridaca n'imvura idakora iki idahita. Imana ikizaho akadomo igihe wazengurukiye kirahagije. Gahunda nuko cyamika ariko mwayimpereye icyubahiro turacyamika nuko baba we Imana ishimwe. Mana we ta ene shade ministance ene ko Imana ishimwe ko hari kigiye gukora muri kano kanya no kuba dukurikiranye hari Imana igiye gukora. Nta miyaga nta nishuhe Grace ndacyari wa wundi tuvuga cyane ngo amen. Ntago byambuza gukorera iki Imana. Have satani wintera ubwo kubera kubo dukorera. Ndagira ngo nkubwire ngo hari umuntu njye nigiraho byinshi yavuze ijambo rikomeye ngo mu kibazo ntiwisobanura. Iyo wisobanuye urisobanya. Yesu nashimwe. Turabaramukije mu izina rya Yesu. Abantu badukurikiranye kuri Grace Official turanezerewe muri kano kanya tubahaye ikaze. Ndabizi neza ko mudukunda ntago mwari muherutse kutubona ariko dushimiye Imana itugiriye icyizere muri kano kanya tukaba twongeye kugaragara imbere yanyu. Imana ihabwe icyubahiro. Turishimye rero turi kumwe na bamwe muri group Rumuri ndetse n'abashyitsi biyumve mu ikaze tubahaye ikaze mugubwe neza. Tugiye kwinjira mu mwanya w'iteraniro. Turanezerewe kubyo amahirwe Imana yongeye kuduha muri kano kanya. No kuri turishimye tunejejwe n'Imana mu mutima kubwo umugambi wayo mwiza. Imana ibaho umugisha kuba dukurikiranye. Nibisanzwe n'Ingabire Grace ndi umubyeyi ndi umuyobozi wa group Rumuri. Dutewe ishema no kubana namwe muri kano kanya. Imana iduhana umugisha. Reka turirimbana umuririmbyi wa 60 uvuga ngo we mutimurira hanyuma Imana ibaho umugisha mbahaye ikaze mwiyumve mu ikaze. Amen. We mutimurira uze kwa Yesu amakuba yawe uyamubwire. Bwire buhoro ibikubiza kugira ubwoba. Mubwire buhoro ibikubiza kugira ubwoba. Mubwire buhoro ibikubiza kugira ubwoba. Ayi mubwire buhoro we mubwire buhoro ibikubiza kugira ubwoba. Bwira Yesu byose inshuti yawe bikubabaza. Arakunda afasha abashavuye zeri ijambo rye. Arakunda afasha abashavuye ayi zeri ijambo rye. Arakunda afasha abashavuye zeri ijambo rye. Abaremerewe nibiruhanya babwire kw'Imana yabaru. Ubahumurize utumukiza maragahinda. Ubahumurize utumukiza maragahinda. Ubahumurize
amara agahinda babyeyi ubahumurize ayi amara agahinda mu kibazo cyawe ubahumurize barishime ayiwe amara agahinda mu marira ufite ubahumurize utumuze Oh haleluya amara agahinda ashimwe Yesu mu bibabaro ubahumurize utumuze amara agahinda ubahumurize utumuze amara agahinda urugamba urimo nonaha ubahumurize utumuze amara agahinda ubahumurize amara agahinda ubahumurize we amara agahinda haleluya Amen kongere haleluya abantu bari imbere y'Imana haleluya wera uri hejuru ya byose aravuze ngo abamara iki agahinda Imana ishimwe ngo we mutimurira ngwino kwa Yesu amakuba yawe yamubwire tuvuge cyane ngo amen haleluya haleluya hari intambara dushobora kurwana ariko nyirubwite uri hejuru wakabaza ahantu ari buhere dushimire Kristo uza hari buhere muri akano kanya haleluya kongere haleluya nijuru imbere y'Imana mfite umuntu mvugira n'umukuru w'abatambyi amashyi yanyu uwo yitwa Rukundo mpamya yuko izina ryanjye haleluya riri ku mutima we ugamvugira na mwanzi n'umwe haleluya wamunyirukana ugamvugira na mwanzi n'umwe wamunyirukana haleluya ugamvugira Imana ishimwe nta mwanzi n'umwe satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye ashaka kunyihebesha njya ntumbira mu ijuru ndabayo umukiza wanjye haleluya wabinkuyeho byose kera yaramwongereye yemwe nuko sinzarimbuka ndabayo umukiza wanjye wabinkuyeho byose kera yaramwongereye yemwe nuko sinzarimbuka uwiteka umucamanza ambonyeho amaraso ntacira urubanza rubi haleluya aho tukiranutse yaracunguye ngo mbuwe haleluya niko kunyishimira ugadapfa singifuye na Yesu we ayiwe yaracunguye ngo mbuwe niko kunyishingira ugadapfa singifuye nje na Yesu we haleluya yaracunguye ngo mbuwe niko kunyishimira ugadapfa singipfuye nje na Yesu we haleluya ugadapfa shima Yesu nje na Yesu we nukuri ugadapfa nje na Yesu haleluya Imana ishimwe
ngo mpamya yuko izina ryanjye iryo ngiryo riri ku mutima we, ubwo amvugira nta mwanzi n'umwe. Tuyihereze icyubahiro yo kabyara. Ubwo Kristo atuvugira nta mwanzi n'umwe wamutwirukanaho. Imana ishimwe cyane. Dushingiye ku byo yakoze hari icyizere cy'ibindi izakora. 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 N'ukuri kose hari icyizere cy'ibindi izakora. Imana ishimwe hari icyizere cy'ibindi izakora. Muri uyu mwaka hari icyizere cy'ibindi izakora. Imana ishimwe hari icyizere cy'ibindi izakora. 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 Dushingiye ku mirimo ikora. Haleluya. Hari icyizere cy'ibindi izakora. Dushingiye ku byo yakoze hari icyizere. Hari icyizere cy'ibindi izakora. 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 Muri uyu mwaka hari icyizere cy'ibindi izakora. Hari icyizere cy'ibindi izakora. Hari icyizere cy'ibindi izakora. Yesu. Haleluya. Amashyi. Imana ishimwe. Haleluya. Mumvugira ngo iki? Imana. Vugira ngo Imana. Vugira ngo Imana. Imana Jehova Jire. Imana Elishadayi. Baradutika dutora. Barakangika kwemera. Mumvugira ngo iki? Haleluya. Kongere haleluya. Muririmbyi aravuze ngo dushingiye ku byo yakoze hari icyizere cy'ibindi Imana izakora. Tuvuga ngo amen. Hari icyizere cy'imirimo Imana izakora. Nubwo bimeze bityo hari icyizere cy'imirimo. Dushingiye ku byo yakoze hari icyizere cy'ibindi. Amina. Hari icyizere cy'ibindi Imana izakora. Duhereza Yesu wacu icyubahiro. Haleluya. Reka kurira, reka kurira, reka kurira, Imana yawe irahari. Reka kurira, reka kurira, reka kurira, Imana yawe irahari. Reka kurira, reka kurira, reka kurira, Imana yawe irahari. Reka kurira, reka kurira, reka kurira, Imana yawe irahari. Reka kurira, reka kurira, reka kurira, Imana yawe irahari. Reka kurira, reka kurira, reka kurira, Imana yawe irahari. Reka kurira, reka kurira, reka kurira, Imana yawe irahari. Reka kurira, reka kurira, reka kurira, Imana yawe irahari. Imana yawe irahari. Imana yawe irahari. Ukuri Imana yawe irahari. Imana yawe irahari. Imana yawe irahari. Ukomere cyane Imana yawe irahari. Imana yawe irahari. Haleluya. Tuvuga ngo amen. Muririmbyi aravuze ngo tureke kurira. Imana yacu igeze ute? Irahari. Tugiye kwakira yarakibirinduye. Atugezeho ijambo ry'iki? Ry'Imana. Imana yacu irahari muhungu wanjye. Tuvuga cyane ngo amen. Hashimwe Yesu waje iwacu. Hashimwe uyu mwami ujya ukemura ikibazo ntabagisha. Haleluya. Hashimwe Hana binashimwe didasivope. Turakumva Yesu uvuga ijambo. Ni savope na stide contre. Ijambo rivuguruza ibyo abantu bakuvuzeho. Tureka kurira Imana yacu igeze gute? Imana irahari. Zamura Yesu cyubahiro. Haleluya. Haleluya. Reka kurira Imana yawe igeze ute? Irahari. Nubwo bimeze gutyo Imana igeze ute? Irahari. Nubwo utakisobanura Imana igeze gute? Irahari. Zamura haleluya. Muririmbyi aravuze ngo niturire. Imana yacu irahari. Iyi Imana ijya imanuka igakemura ibyananiranye. Imana ituvugaho amagambo meza. Imana igihumuriza imitima. Imana igiturengera. Disavomehedi. Iyi Mana yacu ni Imana itagibura uko ibigenza. Haleluya. Amen.
n'Imana ijya ivuga ngo nzakugirira neza yarangiza ikabikora ariko wajya impereye icyubahiro n'Imana itagikangwa na biracitse muhungu wanjye ahubwo iravuga ngo nzagendana nawe ahataringaniye impera icyubahiro yo kabyara yestivopere iyi Mana yacu yivuze ibyivuze irabikora nicyo tuyikundira n'Imana igisohoza kugira neza kwayo ikabikora duhari tubireba hanyuma tukayishimira kumugaragara izuba riva. Reka twakire umukozi w'Imana atugezeho ijambo ry'Imana. Imana ikomeze imuhe umugisha kandi tumwakirize amashyi menshi dukomere Imana mu ijuru amashyi. Haleluya Amen. mugiye kumfasha kuririmba iyi ndirimbo? Yego. Dufite Imana itabara abayo iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana itabara abayo iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana itabara abayo yumva n'amasengesho iyo dusenze iratwumva. Imana iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana arabaye iyo dusenze iratwumva. Haleluya. Dufite Imana itabara abayo iyo dusenze ikora iki? Iratwumva. Imana ishimwe itwumva mu izina ryayo. Komera Imana ishimwe ngo dufite Imana itabara abashu. Mana we yarakibirinduye akicara hejuru. Yesu wacu ni muzima ndetse ni muhumure. Yarakibirinduye akicara hejuru. Yesu wacu ni muzima ndetse ni muhumure. Yarakibirinduye akicara hejuru. Yesu wacu ni muzima ndetse ni muhumure. Yarakibirinduye akicara hejuru. Yesu wacu ni muzima ndetse ni muhumure. Yarakibirinduye akicara hejuru. Yesu wacu ni muzima ndetse ni muhumure. Yarakibirinduye akicara hejuru. Yesu wacu ni muzima ndetse ni muhumure. Amen. Haleluya. Ngo Yesu yarakibirinduye akicara hejuru. Imana ihimba. Kandi Yesu wacu ni muzima. Komera imbaraga z'Imana. Witerwa ubwoba n'ibyo ubona. Mana we ahubwo shyira amakenga. Mana we yababa we Mana we turakumva. Komeza n'indirimbo avuga ngo nta muyaga nta shuheri nta masasu yambuza gukorera Imana. Have Satani wintera ubwoba kuko uwo nkorera nta muyaga nta shuheri nta masasu yambuza gukorera Imana. Wintera ubwoba kuko uwo nkorera ntajya asinzira. Amasasu yambuza gukorera Imana. Have Satani wintera ubwoba kuko uwankorera nagasinzira. Nta muyaga nta shuheri nta masasu yambuza gukorera Imana. Have Satani wintera ubwoba kuko uwankorera ntajya asinzira. Nagasinzira. Nagasinzira. Amen. Haleluya. Nta
n'ishuri nta n'amasasu byatubuza gukorera iki Imana ishimwe Stakopene stance. Mana we heni keri hedi Hene shaida mona heni de plus Imana ishimwe umuyaga n'umuyaga n'ishuri Imana ishimwe heni bese vo plus Imana ihimbazwe nta joro ridacya nta mvura idahita nta joro ridacya nta mvura idahita ku muntu ufite Yesu nta joro ridacya nta joro ridacya nta mvura idahita nta joro ridacya nta mvura idahita Haleluya ufite Yesu na joro ridacya Imana ishimwe uri guhanura Haleluya Amina na joro ridacya nta n'imvura idakora iki idahita Imana ishimwe Nestanse kopene stanse ku muntu ufite Yesu na joro ridakora iki ridacya nta mvura idakora iki idahita baragazima nta joro ridacya nta n'imvura Yesu guhararira umuntu hakora iki kwararira umuntu nijoro kwararira umuntu ugacya mu gitondo impundu zikabuza amen kuko dufite Imana ishobora bingahe byose ngo ati igihe wazangurukiye kigize iki kiragije ngaho cyami kuko ari iki genda mbese kupenesta Imana ishyizeho akadomo igihe wazengurukiye kiragije gahunda ni ugucyamika ariko mwayimpereye icyubahiro turacyamika n'ukuri baba we Imana ishimwe mana we amen turakumva Yesu hari indirimbo muririmbye vuga ngo mwijuru imbere y'Imana mfite umuntu uvugira kandi n'umukuru w'iki w'abatanzi Imana ishimwe kandi ngo yitwa nde Rukundo ngo mpamya yuko izina ryanjye ririhe ku mutima we aha mana we Helasi ye baba we zana kuta Instance nema reka dusome ijambo ry'Imana yego tugiye gusoma muri Matayo gusoma muri Matayo 5 ibice 6 Matayo ibice 5 umurongo wa 6 yego zene kuta Instance nema mana we reka dusome Matayo ibice 5 umurongo wa 6 umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu yerekana abahiriwe abari bo Imana ishimwe 6 akavuga ngo hahirwa abafite inzara n'inyota yo gukiranuka Imana ishimwe kuko ari bo bazahazwa cyangwa ni 6 gusa ni 6 gusa ikindi wongeraho ngo hahirwa umuntu ufite ikiyamwe abantu babyumvishe neza inzara n'inyota yo gukora iki yo gukiranuka Instance nema Imana ishimwe mukiranuka ku gato na kanini kuko Imana ije gukora iki guhemba no guhana ashimwe Yesu shamana we ndakumva Enesta kopene Instance enema ishene kota Instance rebo ya sinema Imana iravugana n'abantu bateranye uyu mwanya ngati Instance enema ati Imana ibahaye umugisha Imana ishimwe ene kuta Instance enema ene kopera zando Instance ngwati ninja wabiteguye ene kuta Instance enema ile kopene Instance Haleluya hari ababifataga n'ubusazi ariko ubu ngubu bibaye ibya seri ene kuta Instance enema ene kopera Instance akira umugisha Haleluya akira umugisha n'amafaranga ene kota Instance aturutse mu gihugu cya USA Imana ihimba ne kuta ene shade Instance ene kota ene kota mana we Instance ene shade kopene sa Imana ishimwe mana we ngwati Imana irinze umwana wawe arabadayimoni bari bagiye kumukura hitako ryose shimwe Yesu kubikuyeho kari Imana ishobora bingahe byose Imana ishimwe Instance na kopene urakoze ene
Enestaina enakopene stance enesainamo iravugana nawe ngibyo wibaza enekuta enestance igiye kubikemura muri aka kanya. Enestance enemo yarakopene stance iravugana nawe irakurinze kuribwa n'umutwe. Enekuta enestance enekopala lastine nawe enesaidamo enestance enekopene Imana irakurinda kurwara kanseri y'ibere ry'ibumoso. Enestance enekopene mana wa vugana natwe era sire head devil pray ushimwe Yesu. Shalom amen. Tugiye no kurangiza akaririmbo ko mu gitabo Yego gukavuga ngo we mutimurira uze kwa Yesu. Muzamure twagiye. We mutimurira uze kwa Yesu makuba yawe mubwire buhoro ibikuriza kugira ubwoba mubwire buhoro ibikuriza we kugira ubwoba bwira Yesu byose inshuti yawe ibikubabaza arakunda fasha abashavuye bizera ijambo rye arakunda fasha abashavuye bizera ijambo rye abaremerewe n'ibiruhanya babwire kw'Imana ubahumurize tumukiza amara gahinda ubahumurize tumukiza amara gahinda ubahumurize amara gahinda haleluya ibikubabaza arakunda fasha abashavuye bizera ijambo rye arakunda fasha Imana abashavuye bizera ijambo rye abaremerewe mara gahinda ubahumurize amara gahinda ubahumurize Imana ishimwe utumukiza mara gahinda none wirira. Tugiye gusenga mu izina rya Yesu. Amen. Mana nziza uri Imana ikomeye, Imana ishoboye byose, uri Imana ishoboye byose, Imana yifuka akwitandeho n'iryo zina ryawe Mana sana kopene sanse. Mana ndangije kuvuga ineza yawe n'imbabazi zawe. Haleluya. Kuko uri Imana ishobora byose kandi uri Imana yumva. Twateraniye hano Mana Nestance komene tanste nama uduha umugisha kandi Nestance nekopene stance uguri Imana yumva amasengesho tusabye twize mu izina rya Yesu. Amen. Reka dukomere Imana yo mwijuru amashyi menshi cyane kubw'umukozi w'Imana. Imana ishimwe cyane. Erega Mana warabikumiriye, erega Mana warabikumiriye Yesu we, erega Mana warabikumiriye, erega Mana warabikumiriye ibasubije warabikumiriye, erega Mana warabikumiriye Yesu we, erega Mana warabikumiriye, erega Mana inamara zije warazikumiriye, erega Mana warabikumiriye Yesu we, erega Mana warabikumiriye, erega Mana ibibazo bije warabikumiriye, erega Mana warabikumiriye Yesu we, erega Mana warabikumiriye, erega Mana turwasha Mana warabikumiriye,
Imana imuha umugisha yarakibirinduye tuvuge ngo amen. Atubwiye ijambo ryiza cyane tuvuge ngo amen. Haleluya haleluya. Hahirwa abafite iki? Inzara n'inyota. Imana ishimwe. Natwe muri kano kanya dufite inzara n'inyota yo kubona ibyo Yesu akora tuvuge ngo amen. Kandi tuzi neza ko nyuma y'ikibazo wicayemo Kristo afite imbaraga zo kukibirindura arangiza akakicara hejuru tuvuge ngo amen. Uyu mwami twakurikiye arashoboye. Uyu mwami twakurikiye ntago ajya agisha inama. Uyu mwami twakurikiye ntago ajya abaza amakuru. Hashimwe Yesu waje wacu tuvuge ngo amen. Uyu mwami yaje gukora abajije amakuru muri quartier bagutangira amabi ariko kuko wakora ibyo yagambiriye. Haleluya. Wamanuka n'imbaraga ze zose. Kibazo nta wabajije. Twerekeze ibiganza ku mwana wayo tuvuge ngo Imana imuhe umugisha. Haleluya haleluya. Aturirimbiye indi korasi bwa ngo nta miyaga, ngo nta n'ishuheri, nta n'amasasu byatubuza gukorera Imana. Ngo have Satani wintera ubwoba ngo kuko uwo nkorera ntabwo ajya asinzira. Wamunkomerereye amashyi ukavuga ngo hashimwe wowe utajya usinzira. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya haleluya. Nanjye maze iminsi mfite ijambo ry'Imana riri kumfasha. Imana ishimwe. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Turabizi neza ko Imana iri hagati muri twebwe. Turabizi neza ko uyu mubyeyi witwa Ndiho ari umubyeyi utajya ubura uko abigenza. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Iyo ageze aho bidashoboka abihindura ko bigize gute ko bishoboka. Nicyo tumukundira tuvuge ngo amen. Aza we azi icyaje gukora. Uyu mwami rero twakurikiye ntabwo ajya abasha kubaza ngo ese nkora iki, ahubwo waza afite plan y'icyo ari bukore. Imana ishimwe ko hari ikigiye gukora muri kano kanya no kuba dukurikiranye hari Imana igiye gukora. Nta miyaga nta n'ishuheri. Grace ndacyari wa wundi tuvuge cyane ngo amen. Ntabwo byambuza gukorera iki Imana. Have Satani wintera ubwoba kubera ko uwo dukorera ntabwo ajya asinzira. Haleluya. Uyu mugabo ntabwo ajya asinzira. Imana ishimwe. Namenye kuri se w'imigisha Imana yimuri ibihe erega sinakurekura, sinakurekura mana we erega sinakurekura. Namenye kuhoza amarira Imana yimuri ibihe erega sinakurekura, sinakurekura mana we erega sinakurekura. Namenye kuri se w'imigisha Imana yimuri ibihe erega sinakurekura, sinakurekura mana we erega sinakurekura. Iyi Mana ni se w'imigisha. Amina. Ni se w'ibibazo, ni se w'amarira, kala persavope, ni se w'ikibazo urimo. Twamenye ko ari se w'imigisha. Imana yimura ibi. Ariko mumbwirira uwo muntu muri kumwe ngo Imana ije kwimura ibi. Imana ije kwimura iki? Imana ije kwimura igihe. Na sivope turabizi neza ko hari igihe ugeramo kikakwita izina ariko dushimiye Imana ko Imana ijya yimura ibi. Ni pense again. Imana ijya yimura ibi. Reka dusome ijambo ry'Imana Zaburi 86 umurongo waho wa 17. Dusome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo tuvuge ngo amen. Unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakirebe bamware kuko ari wowe Uwiteka untabaye ukamara umubabaro. Twongere dusubiremo. Unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abakireba kugira ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakirebe bamware kuko ari wowe Uwiteka untabaye ukamara umubabaro. Imana ishimwe cyane tuvuge ngo amen. Imana igira ikimenyetso itwereka muri kano kanya, itwereka ikimenyetso cy'ibyiza. Imana ishimwe. Turabizi neza twakoreye Imana kandi na n'ubu ntabwo ducogoye kuyikorera. Hashimwe Yesu waje wacu. Kristo avuze ijambo rikomeye cyane. Aravuze ngo ni igihe cyo gusenga. Niwo umuririmbyi yaramaze avuga ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yawe ntabwo anistifo ntabwo nzagira ubwoba. Haleluya. Kabiri ngo ndetse n'umwana muto uzi kugira ute uzi gusenga ngo ntabwo azagira ubwoba ahubwo azafashwa no gusenga. Bibiri yitubwira ijambo rikomeye. Uyu muntu yari ari mu gihe adashobora gusobanurira abantu. Bijya bibaho. Niyo mpamvu dutekora zivuga ngo namenye kuri se w'imigisha Imana yimura ibihe erega sinakurekura. Tuvuge ngo amen. Hari igihe ugeramo ukabona nta kintu cyo kuvuga ariko turashimira Kristo ujya wimura ibihe. Ijambo riratubwiye ngo itwereke
unyereke ikimenyetso cy'iki cy'ibyiza kugira ngo abatwanga bakirebe bamwana babone ko Uwiteka ari budutabaye. Disafopere yarangiza akatumara iki? Umubabaro. Imana imara umubabaro abantu bose badukurikiranye. Imana imara umubabaro abantu bose bazi ko Imana ikora. Imana imara umubabaro buri muntu wese uhagaze mu kibazo atabasha kubwira umuntu. Tuvuga ngo amen. Cyane aleluya. Twigeze twabonye Imana, tubona Imana abantu batabona ko ari Imana twebwe twabonye. Ntabwo twibaza igihe Imana izakorera. Uraba usengeye umuntu akiza ati ntabwo ari Imana. Waba umusengeye ntakira ati n'ubundi nari narababwiye. Ariko reka nkubwire, dufite Imana igikemura ibibazo ku murongo. Tuvuge ngo amen. Twamenye ko ari se w'imigisha. Imana yimura iki? Erega ntabwo twayirekura. Uko byagenda kose ntitwayirekura. Ariko Mana ndanezerewe no kuri kw'Imana. Hari igihe kimwe nigeze ngeramo nkajya nibaza ngo ese Mana uzaza ryari? Hari igihe ugera mu kibazo ukabona nta n'umuntu wese wahamagara ngo bikunde wumve ko yakumva. Ariko dushimiye Kristo ujya wumva umuntu we. Tuvuge ngo amen. Akavuga ngo ngendanye nawe, mbanye nawe, ahantu hataringaniye ndaharinganisha. Hashimwe Yesu waje wacu ujye uhagarara mu kibazo akagikemura neza. Tumuhereze icyubahiro yo kabyara. Iratubwiye ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakirebe bamware babone ko Uwiteka ari wowe untabaye. Warangiza ukamara umubabaro. Hano nazanye umutwe w'ijambo uvuga ngo nubwo abantu bakurebera mu ndorerwamo utarimo, ariko Kristo waje gutanga indorerwamo y'ukuri. Imana ishimwe cyane. Bakurebera mu ndorerwamo y'ubushomeri, ariko Kristo waje kuvunjamo indorerwamo yo gukora. Bakurebera mu ndorerwamo yo kutabyara, ariko Yesu waje gutanga indorerwamo yo kubyara. Bakurebera mu ndorerwamo yo kudatabarwa, ariko Yesu waje kukurebera mu ndorerwamo. Haleluya! Aje kukurebera mu ndorerwamo yo gutabarwa. Tuvuga ngo amen. Nta miyaga nta n'ishuheri bizatubuza gukorera iki? Imana. Nakiriye uhanuza Imana. Tuvuga ngo amen. Haleluya, haleluya. Birashoboka ko umuntu we afite uko yakubona, ariko Yesu afite ukuntu atubona. Haleluya. Abantu bakubona mu ndorerwamo yuko ntaho wagera, ariko Yesu waje kuvunja mu ndorerwamo ko hari aho ugeze. Imana tuyihereze icyubahiro. Ndabizi neza Imana yacu ishoboye bingana, ishoboye byose. Mbese ni Imana itagibura uko ibigenza. Ni Imana ijya yivuga neza. Ni Imana ijya ihaguruka igakora. Ni Imana ijya ihaguruka igatabara. Haleluya, haleluya. Ni Imana. Iyi Mana imvuga nge narayibonye, ntabwo ariyo numvanya abandi. Tuvuge ngo amen. Twitorera iwacu hari korari ifite indirimbo ivuga ngo Imana tuvuga, Imana dukorera, ntabwo ariyo twumvanya abandi, natwe twarayibonye. Aleluya. Iyo korari ni iwacu ku rusengero. Tuvuge ngo amen. Irayiririmba ugahita wumva hari ibindi bintu, kuko hari igihe tuvuga Imana abantu bakagira ngo ntitwayibonye, ariko turayifite ko twayibonye. Dufite ikimenyetso kirenga kimwe, kirenga bibiri kitwemeza kuzatugirira neza. Ni ukuri Imana izatu wavuze urakomeye. Iyo birenze inkombe Mana, nibiba birenze ijambo wavuze urakomeye. Iyo birenze inkombe Mana we, nibiba birenze ijambo wavuze urakomeye. Iyo birenze inkombe Mana, nibiba birenze ijambo wavuze urakomeye. Iyo birenze inkombe Mana we, nibiba birenze ijambo wavuze. Haleluya. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba. Imana iturebera aho we, Imana iturebera aho tutareba. Haleluya. Imana iturebera aho imiryango itabona. Imana iturebera aho inshuti zitabona. Imana iturebera aho tutareba we. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba. Nukuri Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba we. Imana iturebera shima we. Haleluya. Imana iturebera aho tutareba. Imana iturebera aho inshuti zitabona. Imana iturebera aho wowe utabasha kubona. Imana iturebera aho tutareba we. Haleluya. Aho Imana iturebera. Haleluya. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho
tutareba turebera aho Imana tutareba Imana ishimwe tuvuga ngo amen. Uyu mwami turebera aho tutareba, aho inshuti zitabona, aho abo uvugana nabo batabona. Igihe cyashize banyibye telefone, ngira ngo narabibabwiye akenshi, noneho nkajya nicara nkavuga nti se byashoboka ko ibi bintu byatubaho mu gihe bitewe n'igihe duhagazemo, ariko Imana yo yari izi ibyo iri gukora kugira ngo izasanishe igihe nk'iki ngiki. Tuvuga ngo amen. Rero bivuze ngo Imana yiturebera ahantu tutareba, ikavuga ngo nubwo bimeze gutyo ngewe nkurebera kure ahantu wowe utabasha kureba. Munyemerere dusenga Imana, tuyishimire, tuyibwire ngo uri Imana itagihinduka, uri Imana igigaragara, uri Imana igivuga neza. Tuvuga ngo amen. Uri Imana ijya yihesha icyubahiro, uri Imana igisohoza amasezerano. Ariko ndimo ndumva Imana imbwira ngo hari amadarapo Imana ikumanuriye. Eba icyubahiro cyayo tukiyiheba tureba. Haleluya. Rero hari ibintu, amina, hari ibintu Imana ije gukora abantu bakabona ko wasenze. Ndagira ngo nkubwire ngo hari umuntu njya nigiraho byinshi yavuze ijambo rikomeye ngo mu kibazo ntiwisobanura, iyo wisobanura urisobanya. Reka nkubwire bro, Imana ije gushyira ibintu ku murongo. Hari agaciro Imana ije gutanga abantu bakava mu nzira, tuyihereza icyubahiro yo kabyara. Hari ibintu ubundi Imana igikora ntibibe ngombwa kuvuga ngo Imana yakoze, ahubwo ikintu ikoze kikagusobanura. Imana ishimwe, bagahita babona ko ari Imana yakoze. Tugiye gusenga, twegereje urudusengeho gatoya, tuvuga ngo amen. Tubwire Imana ngo turagushimiye mu mwanya twari tumaze, tuyibwire ngo uri Imana ishoboye byose. Ntabwo turi bakeya, twakabaye benshi, ariko turashimira Kristo wemeye ko n'aka kanya tukabona. Imana yacu ishimwe cyane. Tuvuge ngo amen. Kongera tuvuge cyane ngo amen. Abantu bari imbere y'Imana amen. Icyo tuzi neza nuko Imana ihari, kandi tuzi neza ko Imana ishoboye byose. Tuzi neza ko Imana yivuze ikora. Haleluya, haleluya. Kongere cyane haleluya, haleluya. Aka kanya turimo Imana ikumvire, Imana igukure mu ndorerwamo abantu bakubona, igutereke mu ndorerwamo yikubona. Tuvuga cyane ngo amen. Nababwiye ngo Imana ije kubaza amakuru yawe aho utuye bagutangira amabi, ariko yimanuka live ikazi gakora icyo yari igambiriye kugira ute gukora. Bivuze ngo ni Imana itabaza. Haleluya. Ahubwo ni Imana yururukira kugira ibyirema. Urakoze Yesu, turagushimye kuri mwiza. Eregura umugwa neza bihe byose. Eregura Imana twabonye, muri Imana tuvuga dufite ibimenyetso by'uko ukora. Izina ryawe nirihabwa icyubahiro. Dusengeye buri muntu wese udukurikiranye, nuvugane nawe Mesiya, mukure mu ndorerwamo abanzi bamubonamo, ahubwo umutereke mu ndorerwamo y'umucyo. Uwera wa Isiraheli Imana yacu, unyemerere buri muntu wese uradukurikirana agira impinduka mu buzima bwe, umukomeresha ibikomere bigaragaza ko aho bavugiye ariho uje gukorera. Izina ryawe rishimwe. Hari abarwayi bateranye natwe, ariko nyemerera ikiganza cyawe gikiza kibagereho. Hari ababona nta nzira, ariko wowe utubwiye ko uje gushyiraho inzira. Izina ryawe nirishimwe cyane, imbaraga zawe nizitubonekeho. Dusengeye Rosine, dusengeye mama Yarakibirinduye, dusengeye Grace, dusengeye uyu muvandimwe turi kumwe, dusengeye Yarakibirinduye, ndetse n'abandi mwese mudukurikiranye. Ineza n'ubuntu bw'Imana nibubabonekeho. Duhamagaye imbaraga z'Imana. Reka twambare ikirere cy'ubuzima, twambare ikirere cy'agaciro, twambare ikirere cy'amashimwe. Uwera wa Isiraheli ganza ku buzima bwacu. Bimenyekane kuri Imana, bimenyekane kuri Imana yacu, bimenyekane kuri Imana igivuga ku bantu bawe. Uyu muntu dukurikiranye bimenyekane kuri Imana imubereye byose. Unyemerere bimenyekane kuri Imana igikiza uburwayi bukavaho, bimenyekane kuri Imana igikura enistafobre erahedi, aho abantu bazi ko umuntu atava, wowe warangiza ugashyiraho aho biteguye ku buzima bwe. Rero nibimenyekane kuri buri muntu wese yuko Imana ijya yumva gusenga.